giti, ni ku ibuye, ni ku musina. Ibo nta kibazo gihari kabisa, usibye gusa nabo biriwe bategera biri hariya hejuru muri Point Zéro. Tuje hariya muri Point Zéro, babwiye ko ahandi hose iyo amaduba dutambamiye ari amahoro. Reka tuje hariya muri Point Zéro, hazindutse imirwano kugeza n'uyu munota ndi muri studio. Ikompora ni ikompora, isasu ni isasu, 12 ni 12, etetu SPG, gateusha ntibirakatika kabisa hariya kabisa. Imitutu niyo bari kokerezaho inyama, imitutu niyo bari gushoreraho amazi kuri ubu nyine. Reka tuje hariya mu makuru yacu, tuyinjire indani neza neza. Ese intambara uyu munsi zatangiye gute? Kugeza uno munota amasasu akiyayumvikana. Drone yaje kuraswa gute? Yarasiwe mu maeneo yaduye, yarasiwe mu maeneo yatwirwaneho, byagenze gute? Rero habaye mu gitondo cya kare, saa 11 n'iminiti 16, ikompora rya mbere ryari risohotse za SPG yari itewe. Haje gukurikizaho irindi kompora rya gateusha. Ayo makompora abiri niyo yafunguye intambara yabereye hariya. Umunsi harashwe imbunde zimwe nababwiye, nabibabwiye kuva ejo, uko Abarundi barenze hariya muri Point Zéro, bafite gahunda yo kuja gutera Mikenke, gusenyera bari abaturage bari hariya. Ariko mwibutse n'itangazo rya MRDP yonyine yatanze, yarababwiye ko itazashobora kuja gute kwihanganira umuntu ushaka guhungabanya umutekano w'umuturage. Dutanze mpore ku muryango wose cyangwa se ku barwanashaka. Uyu muvandimwe yari umunyamakuru mwiza twakundaga kandi wakoraga akazi neza, ariko afande yasize avuze rero ngo tuzarwana dutsinde, ntituzasubira inyuma. Mu by'ukuri, aho kugira ngo upfe ugambanira ubwoko, ntaco bimaze, ntaco bimaze. Dutange mpore ku muryango wose, ariko uyu mugabo njye ku rwanjye uruhande namukundaga kuko yari umugabo udasanzwe. Yaritanze mu buryo bwose, yaritanze mu buryo bwose bushoboka. Uyu ni umugabo wavuze amakuru, uyu ni umugabo wagiye arwanira abavandimwe cyangwa se ababyeyi aho umwanzi yinjiriraga ashaka gutera, ariko aragerageza mu nzira zose zishoboka zose zibaho. Umuvandimwe agerageza kurwana, agera ku rwego kugera aho azarwana ahari anatanga amakuru. Iyi ni muri videwo ye y'umunsi w'ejo, agera aho avuga n'amakuru, akavuga ibyabaye, akaja ku muheto, akaza akavuga ibyabaye. Ubwo ni ubutwari budasanzwe budakora buri umwe wese, ariko kandi umuntu wese agira igihe ciwe c'ahangaha mw'isi. Ariko reka twibutse ko iyi ntambara izorangira, aya maraso ahora ameneka y'inzirakarengane azorangira, ntabwo azohera gutya, ntabwo azohoraho gutya na buke na buke. Ni inkuru ibabaje, ni ibintu biba bibabaje, ni akababaro kenshi ko mu mutima, ariko ibi ntabwo bizorangirira aha ngaha, ntabwo bizorangirira aha na hato. Bizogera igihe aya marira turira, aya marira abavandimwe barira, ababyeyi kubera leta ya Kongo ndetse n'abavandimwe cyangwa se n'abandi Banyamurenge basa nabo, aho barwanye ubwoko kugira ngo bamareho amaraso y'inzirakarengane, ibi byose bazabibazwa, ariko inkota izatwunamukaho bivuye mu maboko yacu.